Uzi ko mfite iridemu nshaka Okay, noneho icyo cyana ni mu ni muri mayonnaise. Eh baba we, mayonnaise gusa. Igikoma cya mvoka. Mvoka gusa, irenze na mvoka. Bagera no ku bintu by'imibindi se? Eh, barawunyinyira. Eh, none se ubwo icyo ushaka ndacyumva, ushaka ko njya kumugusabira? Eh, nshaka kugenda ukakinshiturira nanjye nkinyesebura. Nkajya nyesebura kuri nyoko? Okay, eh, nibyo nshaka nanjye pe. Uzi ibintu byo kwinyesebura? Sha papa, ndagerageza kabisa. Ntanakwiga. Nakwishire wanjye koko. Kiliziya yataye kirazira. Sha Okay, papa, reka imibindi ngende turanyinyira. nyigusabire ibintu by'imibindi. Turanyinyira. Fata ibaga twicomokere, turabakona radiyo. Bingi porotirigara ndakwebye gesanze Imana zishaka polisi maniga, mureke izo hayi mukatira ibyaha tujyane gusenga, twiyambaze Imana idushoboza amaso yacu tuyahanga umusaraba. Saba icyo ushaka iraguha, itanga byose nimugura. Mvuye amaswiti nemeye icyaha ngiye gusenga. Uyu munsi ni Sunday harya ye baba we, plot nari mfite ese ubu nkatire we, muzi ko nibagiwe church. Yezu we, Satani wanyinjiriye toka ndakwirukanye. Hey, tujya gusenga, muze tujya gusenga. Hey, tujya gusenga, muze tujya gusenga, tujya gusenga ya, muze tujya gusenga. Hey, tujya gusenga, muze tujya gusenga. Igice kindi se uvuga ni iki? Kugusaba reka mbwire basaza bawe bitegure babe basukura ameza n'intebe, baze kubona aho bicara. Arusha abafana umweru n'ubururu, ngize ubwoba mbega inyama ihenze he, si ihene nabyiya byinshi ni pege he, ndayiyokereza ngendana umushito, nkunda inyama nk'umushino gabanyamerwe. Vaya vaya kunsutsu, nkumbuye amabara yawe kunsutsu, eh, eh. Oya vaya kunsutsu, rekera gupera ngomba kunsutsu, yeah, eh. Kontutu, kontutu, kontu, kontutu, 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 kontu, kontu, kontutu. Urusha ubukana amamushwa, nkarusha urugomo hitireri. Muri mayonnaise kabisa, akabondo karaje cyane ahubwo n'umusaza, dore ko ari mperutse n'abakuru ye. Ese niwe mukuru wanjye uri mukobwa? N'uyu nguyu yari yambwiye ngo yapfupfutse icyana hano. Ariko mujye muvuga Ikinyarwanda cyumvikana mu rwego rwo kudaca umuco. Ah, eh, ndabyumva, wowe ukiri uba warasubiye yapfupfutse icyana hano, yari yambwiye ngo ntimushiturire ajye yinyesebura, kuko urabona Kwinyesebura ni ibiki? Ibintu byo gucunda. Gucunda? None se ni igisabo mugiye gucunda mama? Ah, we ntabwo ubyumva ibintu byo gucunda nyine, ubwo umwe aba ari hasi undi ari hejuru, nawe urabyumva, si uri uwa kera? Ari hasi ari hejuru bitari kungura. Ariko rero kuva ahantu tuvuye tugera aha byatugoye, uzi ko twateze kajugujugu. Reka mbwire umusaza w'uwo mwise ngiki cyanyu aze abazimanire. Genda Hari uzane ibintu by'imibindi se? Ibintu by'imibindi? Birahari. Reka genda ubanza kuri ya ntanga. Tugiye kunyinyira. Oh my baby, cola, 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 cola my body. Oh my baby, cola, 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 cola my body. Oh my nene, nene. Reka nze. Yeah, baba. Kupenda ni vitendo, si maneno maneno. Leo nakupa kitengo kwa kufika malengo. Umeziba mapengo kwa upendo upendo. E Bwana wanazingo, anzeni vikao vya sendofye maana Rwose. Ma niba mu cyane. Noneho petit, iki kibebe nawe ari na sawa, ushobora kuba kirushanye ku bwiza, wazashiduka nta na kigutwaye erega. Ariko ntacyo, reka tubanze dukore ibyatuzanye, mbanze nanagusabire, ubundi ibindi turaba tubikora nyuma. Iby'inkwano nabyo bizaza nyuma, dore ko dushobora kuba na radiyo. Ntabwo mujyana, nta mwana mumpaye. Erere, no muri iyi myaka 3 ya kaminuza, none ngo murashaka kumujyana? We, ntawe mwajyana. Oya, turayiva. Numvise Tuyibahaye. rero ngo muzajya mumusimburanaho kino. Oya. Ntabwo ikimasa baza kugira. Umva vieux, nyine ni ukumwigisha mu rwego rw'uko atarabimenya. Naramurihiriye yarize, murajya kuba mumwigisha Ese ikindi. turi imbobo? Uze, none se reka nkwakire kwa aka kantu, naho ubundi akantu k'abantu ba kera nkatwe, dore ko tuba tutanagaherutse. Ubu se uri uwa kera n'aya maboko? Eh, ndi uwa kera nuko nanze kuva ku isi. Muzehe rero. Ndakumva. Tukiri kwa aka kantu k'abakera nk'uko twabivuze kandi kanameze, ubundi kiduteranyirije aha, nubwo tutakibabwiye, tuba tuje gushitura iki kibebi cyawe, dore ko mbona gifite n'amabuno. Ubundi nyine nagira umwana wanjye nawe ajye yicunda. Uvuze amabuno, si akanyina. Noneho nawe ni menshi. Oya, mbwira ibyo umbwira turangize. Naho ubundi nyine nari nje gusaba uyu mwana wawe, musabira kiriya gipeti cyanjye. Muzampa zingahe? Yagize atyo ejo bundi. Nuko numva ambwiye inzozi yari naje kumusabira, ngo yaniroteyeho. Ubu nawe ngiye kugira icyubahiro mu bandi bagabo ye. Ubu ngubu ujye Bajye bumva ngo Karisiti yarakingije. Akira muze, akira mu byubahiro byawe, ntugasitare rwose. Nanjye rero ntabatindiye, nk'uko umuco ubitwemerera, kandi byahozeho na kera, kuko ngira ngo na nyina njye kumusaba ntabwo bigeze bagira gute. Cyane rwose. Umugeni ndamuguhaye. Muze, numvise uvuze Umugeni ijambo ndamuguhaye. ry'abasaza. Umugeni ndamuguhaye rwose. Ndamwakiriye rwose. Yego muze. Mbe ndamuguhaye. Ndamwakiriye. Koze cyane. Ahubwo se nta kazi kigahari ngo tube tunawucinyaho gakeya ra? Iby'abatoya, nimuhaguruke mu ibyunire cyane, ndisaziye. Ibyo ntibiba. Made beats on the beats. Ni ubunyunyusi, ni ubunyunyusi, ni ubunyunyusi, ni ubunyunyusi. Sheriff muri quartier ndikiko, ndagukomakoma ugata ubwenge, ndagura nkababazwa no kutanywa, iyi fagitire ndayitabura. Ndi ubundi banzi yo gutegura, kandi iyo nguhaye ndaguhata, ariko ndabona ufite amerwe. Ufunze. Burya sinari naniwe imihanda yose tuvuye. Abatoya mujya n'ibirenge binuka. Gusa buriya abantu ba kera biba binuka kurushaho, kuko buriya muze, ubu se iki kibebi cyawe, reka mbe icyo mvugaho, kuko ni nacyo cyanzanye, kidukubita twicomokere kuko Kunshyiraho ibirenge niyo nkwano mwampaye? Okay, noneho muzehe rero, we tuza, ibyo twakugeneye birahari. Twakugeneye radiyo nziza izakumara irungu mu gihe icyo cyose tuzaba twagipfopfokanye. Ma nababwiye nk'eshatu n'igice, none ngo munzaniye radiyo. Nk'eshatu si demu, tuzayisaruramo ibishyimbo. Reka nifitiye nari yanjye, nzajya nyumva hariya. Wasanga wenda tuzamudepa muri saro akajya tubyarira ibishyimbo. Aha, kubw'ibyo rero, reka nkubwire musore wanjye, ntibeshye, nawe ntibahaye. Jamari, sérieux? Nawe ntibahaye. Uramuduha wanze ukuze, turamukwiba. Ntawo mbahaye, niko. Turamwiba. Mbere nta muco mugira, nta shiti. Ye, ntarimo nyine n'ubundi wowe kwimya ikibebe, wakurinze kuba wahura n'ibirwara ibivirusi.